hari ijambo rivuga ngo rimwe na rimwe ryunyuzamo ubwire inshuti zawe ko wanakosa kuko gihe cyose uzivuga witaka wigira umwere uzakundwa na benshi ariko mu bazagukunda azaba harimo abanyembaraga bake ndagenda negera igiti kiri aho ngaho ku nzira ndagihobera ndakibwira nti wagitiwe ndabizi neza ko nta muntu wagushyize hano n'Imana yahagushyize ntibirashoboka ko njye Imana itakinyumva ako nyemerera ngo utume ku Mana genda umbwirira Imana ngo kabyira wamabaruka mugaburira ukamurinda inzara imfatiro zarasenyutse ntume igiti ku Mana nyuma y'iminsi ne ngo Yesu ngo burya ngo Pastor Mutesi akorana ngo ndango n'imyuka mibi ngo ubwenge ngafite ngo byose ngafite umupfumu ngo w'umukongomani ubimuha ngo mpubwenge ngampibikije nose ni kongo he ni goma ni bukavu ni cyinza ngo ndumva umupfumu utangi ibyo ngibyo ubwo se ubwenge bwo se nubuye ahubwo se Pastor kuva wabaho warajya mu bapfumu mwiza ukuri wenda utaranakizwa ubundi uko uko nkuzi nkubona ntago ntabwo character zanjye ntago njya nisobanura ahubwo igihe kinini nereka abantu ko ibyo abantu bamvuga nabikora nabikora ndo umuntu buse niki bamvuga ntakora jo umuntu wese uri mwisi wambaye inyama n'amaraso umuntu wese uri mwisi nta kintu kibi kiba hatakora nta n'ikintu cyiza kiba hatakora buse niki cyoshaka kumvuga ntakora yababa ishitani yampanzeho nta kintu na kimwe ntakora icyambere ronge sinjya nisobanura nkunda kuvuga ngo ibihe bisobanura amagambo 10 navuze naravuze ngo nusanga abantu 9 bakuvuga ugatangira kwisobanura uzabaye wa 10 mu kwivuga burya gituza ibihe nibyo bisobanura kuri please wisobanura please tanga amakuru atarazwe yego ugatangira kuvuga amakuru atarazwe ukavuga n'utundi dushye yewe rero ibintu byose mbihe igihe Reka dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuyoboka Mana TV ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo no gufatanya ivuga butumwa mu buryo butandukanye murabona ko turi kumwe rero n'umubyeyi n'umukozi w'Imana n'umuntu umaze kumenywa n'abantu benshi cyane yitwa Pastor Mutesi ntabwo kumubwira ngo yivuge rwose gira ngo mba ndimo ariko baravuga ngo urugo rutakwisha umushyitsi ari igihe rutaba rukubashye uhora uri umushyitsi hano ariko kandi ukabora n'umusangwa ni byiza cyane rero reka twongere tubahereze ikaze kuyoboka Imana Pastor mu mwiriwe neza kandi muraho mwiriwe neza Joe amakuru amakuru meza ndashima Imana wow turongeye tubakiriye kuyoboka Imana TV biradushimishije kuko ntabwo twari tubaherutse murakoze cyane nange birashimishije n'ubuntu nongeye kugirirwa bwo kugira ngo mpagere ni byiza cyane waruhugiye mu mudukiko utaruherutse wenu washobora kubyibaza nta bintu mpugiyemo uburi kugenda hirya no hino uzenguruka ngwaje umubyeyi yo yego koko nta bindi bintu mpugiyemo nubwo ntarakira ntabwo arakira ntabwo ari vuba docteur yambwiye ko bizafata nk'umwaka amahinga umwaka wose umuntu mukuru burya y'umuntu akuza abakuza mvune y'umuntu mukuru ntago iba yoroshye ariko ndabishimira Imana kuko ndamubona yes ni byiza cyane naringiye kuvuga ikintu nange ko ati wajyanye yaba batumishi ko numva ngo basengera indwara zigakira bakamuramburaho ibiganza muse umuntu yakoze impanuka ufuka riravunika noza ni biri baramubaga bashyizemo bararyunze bashyizemo amavisi Imana ntiyabishobora se ibyo byose ni Imana yabikoze n'ababikoze ni Imana yabakoresheje ni Imana yabakoresheje kuko abavunika bose siko babona muganga nibyo okay ngira ngo nibigiza murabyumva rero Pastor reka mpere ku kibazo wenda cya mbere sinzi impamvu kaba kaje gutyo nyine nk'umunyamakuru no kunyihanganira ntabwo ari uko kwishima hejuru wenda ubwo ushobora kugira ngo narinshatse kuvuga ati kusengera abandi bagakira kuki utasengeye mama we ngakire ntabwo aricyo narinshatse kuvuga oya ntabwo aricyo wabaye nka wa muntu ngo ni cya gisambo ngo nibura umwana w'Imana koko ngukize ngo natwe dukize Pastor mu magambo menshi ukunda kuvuga uyubwiriza ahantu henshi hatandukanye yaba hano kuyoboka Imana ndetse no kuzizindi shene zivuga butumwa cyangwa n'ahandi ujya ukunda kugaragaza werekana yuko uri umunyantege nkeya
nukubera iki kandi nyamara abantu bo bagufata nk'umunyembaraga cyane yaba mu mitekerereze mu bwenge amagambo y'ubwenge ijambo ry'Imana guca bugufiya ubuhanuzi n'ibindi byinshi ariko ugakunda kugaragara nk'umuntu uciye bugufi cyangwa we werekana yuko ntacyo ricyo wende your character agira ngo ngero aka kantu kamugire neza ngaragara nk'umuntu uciye bugufi nkunda kugaragaza ko ndi umunyanyenya bimugire neza ntago wowe mu magambo yawe ukunda kuvuga ati nje nakosa nje byagenda gutya njewe nci ndi umunyantege nke njewe gutya na gutya ukagaragara nk'umuntu wisuze estima kandi nyamara abakubona twe tubona uri umunyabwenge cyane ugira amagambo meza ijambo ry'Imana ryuzuye muri wowe ubuhanuzi n'izindi mpano z'Imana we n'umuntu akavuga ngo iyi character ya Pst Mutesi ayikura kuri inde cyangwa ayikomora hehe ku buryo yumva ko buri gihe ahora yicishije bugufi cyangwa ari umunyantege yifata nk'umunyantege nkeya nyamara abamubona babona ari umunyembaraga njye urakoze ngeze nkubwira ubushize ngo harandi magambo 10 mfite nkubwira muri imwe yego nukuri ndakubwira ngo nunyura ahantu ugenda uzagerageza uhanyure neza kuko birashoboka ko nubutariho wanyura ugaruka mbere ya byose ndashimira Imana niba ariko mubibona ubuntu bw'Imana nta nubwo nabyirata mu magambo yandi mfite ubwo ngiye kukubwira abiri arasigaye n'umunani arindwi hari ijambo rivuga ngo rimwe na rimwe ryunyuzamo ubwire inshuti zawe ko wanakosa kuko igihe cyose uzivuga witaka wigira umwere uzakundwa na benshi ariko mu bazagukunda hazaba harimo abanyembaraga bake impamvu nkunda kugaragariza abantu ko ndi umunyantege nke ndi umunyabyaha ariko nkunze ibyaha ntambwira uko na kikintege nkeye no kugira ngo mbone abanyembaraga bashobora kunkunda bashobora kunshyigikira yego igihe cyose Mutesi nicaye aha nkitaka nkivuga neza abantu bakankundira muri angle y'ubumarayika y'ubwere ntago nzakundwa n'abanyembaraga yego ntago nakundwa n'abanyembaraga niyo mpamvu rero nkunda kubwira abantu ngo uwo nakomerekeje nkabwira abantu ngo abantu bose bari mu rusengero n'abanyabyaha uhere kuri Pasteur Mutesi impamvu mbivuga ni ukugira ngo mbone abanyembaraga abantu bafite imbaraga z'umutima bashobora kunkunda mbona abantu bankunda bavuga ngo ndamukunze akosheje namubabarira akoze gutya namugumaho burya n'abanyembaraga ariko umuntu wese ugukunda kuko yamenye neza ko wera rimwe na rimwe abadafite imbaraga z'umutima cyane kuko yikosheje ahita yigenda ariko umuntu ugukunda azi neza ko wakose burya aba ari umunyembaraga nta kintu gituma rero mbivuga igihe cyose ubaye mu bantu witaka njyewe uyu njyewe nduyu njyewe uyu abantu bose babisa abanyabyaha bon abantu tuzagukunda tuzanagukurikira ariko uzakundwa n'abanyembaraga bakeye niyo mpamvu nkunda kubivuga rimwe na rimwe rero ujye unyuzamo ubwire n'abantu ko wanakosa kuko nukomeza kwitaka uzakundwa na benshi ariko harimo abanyembaraga bakeye nta yindi mpamvu ituma burya nkunda kubivuga kugira ngo mbone abantu bankunda niyo nkunda gushimira abantu bankunda bakankunda ukundi umuntu burya wagukunda ukuri ni umuntu mwiza cyane hari abantu bakunda gukunda abantu mu byiza bakora ikosa ukibaza niba ari wa muntu hari bo ni urugero wenda hari nk'abantu njya mbona ugasanga n'abantu bari bafite igikundiro cyinshi ku bantu bagwa nko mwikosa wenda ugasanga ba bantu bakundaga ukabura aho banyuze biba byaragenze gutyo wenda ko bagiye batega baba barakoze kontrere y'icyo wari uri kuvuga wa mugana ubwo rimwe na rimwe bariya ntago ari abakunzi n'abafana ntago ari abakunzi kuko mu magambo 10 navuze irya mbere ryaravugaga ngo niba urukundo nkunda kudahwanye n'imbabazi wangirira ibyo umbwira byose ni ibinyoma rero igihe cyose umuntu agukunda igikapu cyuzuye urukundo kigomba kuringana n'igikapu cyuzuye imbabazi akamenya ngo Mutesi nkunze mukunze kuko hari ibyiza bye nkurikiye ariko ejo nshobora no kubona uruhande rwe rw'intege nkeya nkaba nabiringaniza n'imbabazi nkamubabarira rero kuba umuntu yakora ikosa abantu bakamuvaho ntago abakunzi jowe ntago umukunzi ajya agenda umufana aragenda
kandi ndamwumva nanje mfana yatsinze kipe yatsinze niyo mfana nsi nkubeshye ya ubwo rero yitatsinze nta kintu tuvuga umufana rera gufana mu byiza ariko yagize akantu kakubonekaho gato ahita yigendera ariko umukunzi warahaguma ubu se pastor nkawe wende unzi ko urubwe mu bantu ba bagira abantu benshi babakunda cyangwa bakurikirwa n'abantu benshi mu buryo butandukanye iyo urebye wende ukuzijanisha wowe ubwawe cyane cyane kuri communication ziri individuelle z'abantu batandukanye baba bagukurikira ubona ari abafana n'abakunzi kubera irivuga butumwe ukora abenshi nibande ntago nda janisha ngo menye abenshi ariko jyewe mu bantu 500 bari gukoma amashyi hari imibare birimo y'abafana y'abakunzi hari umuntu nkurikirana ashaka kumva ijambo rishobora kunsoba ngo arihereho ansenya yego yego nawe arahari kandi nkurikirana buri munsi burya ngo umwanzi wawe kuba hafi nk'uko urwaje uwo nkurikirana buri munsi kabiri hari unkurikirana avuga ati ndeba aho ageze ashobora kuba arimo aransiga byibuze ndeba ahageze ndebe ko atansize byanga bikunda ugukurikirana avuga ati ko byagenda kose nanye ndashaka ko ajya inyuma yanjye gatatu hari n'unkurikirana avuga ati mana mutesi ndebe yuko nta kintu kibi akoze abameze nk'umubyeyi uri kugisa ndebe ko atantengushye ndebe sibyo hanga igihe turangiza gukora ikiganiro umuntu agahita amamagara akambwira ati Mary wanjye ndagukunda atari ko hariya noneho uyu munsi urande Soviet uranyangije ahita amubwira ati mwana wanjye mbabarira cyangwa se inshuti yanjye mbabarira mfite umuhungu Mozambique ujya ukurikirana ibintu byanjye cyane we ibi byafashije abantu ntabireba abashakuraho nakoze ikosa kuko abameze nk'uri kugise avuga ati mama wanjye rwose ubwambare bwa mama wanjye butajya ku gasozi nigeze nkora aka defo turi mu kiganiro njye nawe ndi gushimira abanyamakuru n'iki nyine mvuga Serene muvuga mu izina mvuga ukuntu yigeze nyine nabandwanaho umuntu yashatse kunyambika ubusa Serene rwose arahaguruka arahagarara rwose pe buriya kewe yaranyambitse arananyorosa yego none arambwira ati rero mama ntago wagombaga kubivuga ugomba kuvuga kumushimira ibindi byose ukabyihorera ntubivuge ati buriya wakubise umuntu mu mutwe uruhande rumwe ndabyumva nyine amasoso wari ukubisende Serene se cyangwa Serene we naramushimye ako nyine mvuga ko hari umuntu wagiyeyo ashaka kavuga ibintu Serene akanga kubishyiraho akampamagara nababaye ambwira ati kuri umubyeyi mugenzi wanjye kuri iki urumva rero arambwiye ati ntago wagombaga kubivuga ugomba gushimira Serene gusa ariko ubwo nyine nakantu ngo kandi uwo muntu nimbara nabyumvise bikamubabaza I'm so sorry ambabarire ntago njya nza hano nje kubabaza abantu ya ubwo rero abo bantu harimo uwo nguvuga ati ndebe ko mutesi hakosa ari bukoremo ndahita numva mbabaye meze na yego hari n'undi rero uvuga ati ndashaka kureba urwego mutesi agezeho ndeka inyigisho namuhaye cyangwa impuguro njya muha ndebe hari n'unyikundira nyikundira no wambwiye ati genda kwikundira ati yo naje mba naje kureba ati kuntu wateze igitambaro ati ndagukunda mba naje kumva ibyo uvuga hari n'abanyikundira pe ndabizi neza rero ntago naje nisha abo bantu ntago naje ntago ntago abajanisha gusa mbishimira imana hari abankosora kandi buriya Joel ntago nifuza gushimwa na bose iyo ushimwe n'abantu bose buri indyarya yego kandi ushaka ko abantu bose bagushima rimwe na rimwe uravunika uravunika ariko rimwe na rimwe ari uri umunyakuri ushimwa n'abanyakuri abindyarya ukabana n'indyarya ko byagenda kose mutesi ni mutoya agomba kugira ibintu bito ntago yakuzuza ibintu ntago bishoboka ntago rero narwana n'umuntu uvuze ko nakoze ibintu nabi ntabwo ari itegeko ngo abantu bose bumve ibintu nk'uko mbyumva ariko mu cyubahiro cyanyu kandi kibakwiriye ndashimira ubasha kunyumva no kukoma amashyi no kuvuga ati courage komerezaho ku rugejuru umukobwa wanjye cyangwa se mama wacu cyangwa se murumuna wanjye cyangwa mukuru wanjye uwo muntu aba ari uwo gushimwa hari amagambo avuga ngo agucira kobo imana igucira kanzu mwene so naguhishaka kwanga uzamuhishe kubizi kandi abanzi bawe ujye ubasengera ubagirire neza ngo nubigenze utyo uzabo barundaho amakara kurundaho amakara umuntu
ni ibiki umuntu yakorera umuntu umwanga abizi ku buryo aba ari kumurunda hamakara cyo umbaje kibazo gikomeye eh umbaje kibazo gikomeye ni umuntu wakintumye kukibaza bibaye byiza wambaza iki none se ariko kirakomeye ariko kijya gusobanuka ni ijambo ry'Imana kandi ribivuga iyo nicaye hano darene na daringire kamvuga bwenda kuko ndibona kuye munda yanjye nabo bazasoma bagafata amasomo aka kanya rero ngiye kuvuga uburyo urundo umuntu amakara yaka urundo umuntu amakara nyine urumva icyo nari nchatse kuvuga kandi nkunda kwigisha abantu urukundo yego nanchatse kuvuga ngo nibihe bikorwa by'urukundo cyangwa ni gute wakwitwara ku muntu kwanga ubizi ugamije kumurunda hamakara yaka no ntabwo ari kumurunda hamakara kumugirira nibihe bikorwa by'ubugira neza wakorera umuntu kwanga ubizi ukurengagiza urwo rwanga gufitiye ukamugirira neza wenda reka bari kombaza wabireba muri bibiri umwanzi wawe niba ashonje umuhe cyo kurya afite inyota umuhe cyo kunywa ntugusangira nawe uze se wenda ibyo nshaka kusubiza gusangira nawe no kugera ku rwego umva ko umugisha wawe ugomba kugira umugisha umwanzi wagomba kuryaho giye cyose utarumva ko umwanzi yarya kubyiza Imana yaguhaye ntago urabohoka ariko kubijyanye n'amakara byo twaba tubiretse okay none reka ni yihe nyungu yego iva mu kugirira neza umuntu kwanga havamo inyungu nyinshi yego icyambere umuhaninye yego umuhaninye kandi utamukomerekeje iyo umugiriye neza aragenda umutima ukamuganiriza ukamubwira ngo uriya muntu nubwo umwanga kwakugirira neza kwagukunda kumuvuga nabi akakuvuga neza kumusebya akakuvuga neza kumugambanira akabimenya akakuvuga neza uriya muntu wamuretse umutima uragutsinda jo yego umutima uragutsinda cyane biturutse kuri ya neza wa muntu yakugiriye ineza yonyine ushobora kugira umwanzi wawe iramwica iramukubita ikamuhanya neza bikaba byatuma uko ijambo riravuga ngo mugira ingeso nziza hagati y'abapagani kugira ngo nubwo babasebya bavuga ko mukora nabi nibabona imirimo yanyu myiza ibatere guhindukira kuko byagenda kose ineza ugiriye umuntu kwanga iramuhindura yego wagira amahirwe ukaduha andi magambo atatu muri ayandi icumi wavuze irya kabiri irya mbere twaryumvishe ryaje risubiza ikibazo natangiye nkubaza cyo kubuhora wigira umunyantege nke no kugira ngo mu bantu ba warisubije irya mbere duhe ni irya kabiri tukugireho umugisha pasta cyowe wi aya magambo nzayakusanya gutaha mu kiganiro cyo gutaha nyemerere ngende nyakusanye nta kibazo ubwo umuntu nyemerere ngende nyakusanye nzayazana kandi tuzayagiriramo ibihe byiza gusa nyine nindi jambo nkunda rivuga ngo ninkora ibintu bikanga nzasekwa n'umuswa kuko umuhanga warabizi ko kugerageza bikanga bibaho hari ukuntu nyine usanga umuntu arimo arwana intambara yo kugira ngo batamuvuga batamuseka kubera ko ibintu yakoze byanze buryo guseka ni umuswa nta muhanga waguseka abahanga bo barabizi neza ko kugerageza bikanga bibaho rero ibintu byose uzakora bikanga abazaguseka ni abaswa kandi umuswa ntakagutere kuba umuswa uzasekwa n'umuswa kandi nyine umuswa ntagiye atazaseka uwagerageje so rero ntibikubuze gukora ntibikubuze kugerageza ibintu n'ibyanga wongere ugerageze ntukangwe n'amagambo n'amatiku uzasekwa n'umuswa umuhanga warabizi ko kugerageza bikanga bibaho yego Yesu mbere yuko ajya mu ijuru yaravuze ngo nimunyizera muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse munabirenze ariko ni ukubera iki mu bantu cyangwa mu Rwanda abakozi b'Imana bakoreshwa imirimo y'Imana cyangwa n'ibitangaza bikomeye bakunda ko abantu bakunda kuvuga ko bakorana bafite izindi mbaraga zitari iz'Imana bakorana nazo kurusha kwizera yuko ari Imana yabyo bakoresha ubona byaba biterwa n'iki pasta usibye ko mu Rwanda nta n'uwo navuga ko akorana n'imyuka mibi jyewe Mutesi ntawe navuga ariko uburyo nasubiza kuri icyo kintu se na Yesu baramuvuze avuga ko akorana n'abadayimoni ngo ari umukuru w'abadayimoni se Mutesi niwe batavuga impamvu mbibajije ni ukugira ngo hari umuntu uretse kunyandikira arambwira ngo Yesu ngo burya ngo Pastor Mutesi akorana ngo n'imyuka mibi
ngo ubwenge ngafite ngo byose ngafite umupfumu ngo w'umukongomano ubimuha Nabani reka ati kwa kintu na Yesu turamubesheye turi umuntu tuba turi kumwe ko no oya mboni mpamvu kuki se wavuze ko bambeshye oya namyuka mibugira pasi uhakaniye iki nge nubwo ndi umunyamakuru noneho mbaye umufana nta myuka mibugira bo nyine urumva abantu bazi bafite imana ahubwo ubivuga mwene uwo nguwo ubivuga ni wowe ufite imyuka mibi yego kuko abantu bafite imana nk'imana bazi imana nk'imana udashobora gutanga ibintu byiza ni wo mwuka bafite nyine umuntu yagurutse ikirema ngo ni shitani imana ntabwo ifite imbaraga zihagurutse ikirema iragifite cyane umuntu yakora igitangaza ngo naba dayimoni kirero nduva nta n'ubwenge ndagira bwabwa gusa ubwo burahari ni bisanzwe nyine ni babandi nakubwiye harimo abakurwanya harimo abavuga ngaho ndi ntaharenge harimo abavuga ngo kamukurura ngarukeho harimo n'abakuzamura ngo ugeraho bari hariho n'ukwifuriza kurengaho yageze abantu ni ingeri nyinshi jowe byo ngibyo maze ibyo biroroshye ibyo byabari nka gatonyanga mu nyanja par raporo y'ibyo bavuga abandi wa mugani na Yesu baramuvuze nabandi bantu batandukanye abanyabitangaza benshi usanga babatwerera izindi imbaraga kurusha nyamara ko bakwizera Yesu Kristo rumwe mbona nta nubwo birakorwa nta nibitangaza birakorwa ntabyo nibike cyane kubyo twakabaye dukora kubyakabaye bikorwa uburyo Yesu yavuze ngo muzakora nibirenze ibyo nakoze nta birakorwa buze ubwo niba batangiriye kubivugira mwisiza mwisakara bizaba bimeze gute kureba umuntu agurutse umwe agakora igitangaza kimwe bakabataye mvanga akora n'abadayimoni umunsi aba bakozi imana bazaba noneho bari kugendera hejuru babaye imiyaga tuzavuga ngo iki ntago satana afite ububasha ku buryo ukoze wese ikintu kidasanzwe twakitirira satana no kumuha ububasha adafite ubwo rero ngiranga babivugaga gutyo rwose Pastor Mutesi nta mupfumu w'umukongo bandi bakorana ngo mpubwenge ngo mpibikire nasa ni Kongo he ni goma nibuka vuni cyangwa ndumva umupfumu utangi ibyo ngibyo ubwo se ubwenge bwo se nubuye ahubwo se Pastor kuva wabaho wari wajya mu bapfumu mwiza ukuri wenda utaranakizwa ubundi wowe uko nkuzi nkubona ntago nta buzima ngewe nzi ntakijijwe ntabwo buzima nzi ntari mu rusenge kandi Yesu namenye naje gusanga nta wumuruta nakareka ubwo se kumupfumu najya kumwaka ikize ntacyo najya kumwaka ayanjye ntiyayarya ayo yanjye ngira ngo birumvikana cyane kandi nanjye wangu ni igisubizo cyiza nta nubwo nakita ikibazo ubwo narigima nari mbajije gutyo impamvu abantu ba ariko abantu bakwiye kubikuramo isomo nyamara kubona abantu bakoreshwa n'Imana ibitanga ariko impamvu babivuga mbo ntabwo nahakana ko n'abantu wenda bashobora kuba bafite izindi mbaraga bakorana nazo bitwaje Yesu bashobora kuba bari wenda ariko nabwo si ukuvuga ngo nibyo bidomina cyane kurusha imbaraga za Yesu Kristo wenda ni nk'umwanzuro umuntu yakora nabo ntago nabo ntibabura nabo ntibabura rega nese ibyo ngibyo byose ko bikorwa kandi bigakoreshwa nago babura ariko igikuru no kumenya ko niyo myuka yose regawumva hejuru yayo hari imbaraga z'Imana nta kintu na kimwe kirenze ubushobozi bw'Imana yego gusa isi niko yubatse y'umuntu yasumbirijwe uhiriye mu nzu nta adapfunda imitwe niyo bakubwiye bati hariya batanga ibinibi wajyayo rimwe na rimwe arije tuvuga gutya uwagiyeyo kubwa ubuzima agahita akomereka ntabwo namukubita hasi ndamwumva ubuzima niko buteye ariko kandi Yesu niwe gisubizo ibyo byose umuntu abizengurukamo bikarangira n'ubundi ngewe ari nubonagane nawe arambwira ati ngewe nagiye ku mupfumu aranyitegereza arambwira ngo ibyawe n'Imana izabikemura n'undi muntu nigeze gusengera ari gusaba Imana urubyaro arambwira ati nagiye ikibungo ku mupfumu ambwira yuko urubyaro nzaruhabwa n'Imana none Imana nimbabarire kama umwana nzayikorera rwose turasenga nawe umwana yaravutse cyane rwose ni nanjye wamwise izina ubwo rero hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana n'umuntu ujyayo n'umuntu wumva yaraguza n'umuntu wumva yashaka izindi mbaraga ntacyo zimaze buryo witeye kuri hejuru ya byose abirusha imbaraga byose wawe ngira ngo ni byiza cyane ni inama nziza kandi n'impanuro z'uyu mubyeyi ati Yesu uri hejuru y'ibyo byose abiruta imbaraga kwirirwa ushakira mu zindi mbaraga mu marigonde n'ibindi ntacyo bivuze ati ahubwo ibintu byose ubonye kubwo kubeshya ibintu byose ubonye kubwo guteka umutwe
ntago bigira garanti biba bifite umuvumo ariko Imana iguhaye ikintu iragikurikirana ikakibyaza n'umusaruro icyo wahawe ninda rero n'umundi gishira vuba Pastor niye namugira abantu birirwa basabiriza amasengesho nimvuga gusabiriza amasengesho hari umuntu kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru abafite abantu abwira ati nyaboneka ni munsengero bimeze gutya we akigira ntibindeba akanikorera ibyawo uko yishakiye ariko akavuga ati nye mfite abantu bansengera mfite abantu mpamagara ati nkabaha ibyifuzo bakansengera mbese akaba umwinginzi w'amasengesho y'amasabirizanya hari inama wamuhereza wenda nk'umukozi w'Imana kandi w'umunyamasengesho turi kumwe muri iki kiganiro Inama namubwira nuko Imana imukunda nk'umwana w'ikinege Imana imukunda nkaho ari we wenyine uri ku isi yaba akora ibibi yaba akora ibyiza Imana iramukunda ntazumve ko hari umuntu ushobora kumugerera ku Mana kumurenza we nemera ko nasengana n'umuntu ako ntago nemera ko nasengera umuntu gutese Ngiye nafatanya nawe gusenga ako sinagusengera ntago umuntu agomba kuba hariya ngo ategereje abamusengera cyokora nemera ko twasengana bambwira uti mfasha dusengane ibyo rwose sava ndetse biranashoboka umuntu nshobora gusengera numwe n'umuntu utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza yego uwo namusengera rwose namusengera n'umwaka n'ibiri n'itatu kugeza igihe agakiza k'Imana azakakirira ariko umuntu amaze kumenya ko umwenda warahera watatabutsemo akirirwa yicaye ngo harabamusengera n'ukuri kose nta muntu numwe wakubanziriza ku Mana nkawe ubwawe nta muntu numwe Imana ikunda kukurusha ntawuhari nawe uri umwana w'Imana nawe Imana iragukunda kumva rero ibyo wakora byose ngo harabakugira rero ntabahari abo ntabo mbwiye ko ntabahari ntabo yego imfatiro zisenywe umukiranutsi w'Imana yakora icyo mfatiro zisenywe mukiranutsi imana yakora iki biterwa n'izarizo hari umuntu ushobora kuvuga simfatiro ni iki yego hari umuntu ubufashe ku mugabo hari umuntu ubufashe ku mugore hari ubufashe ku kazi hari umuntu ubufashe ku mafaranga se hari ubufashe kuri fiance se hari ubufashe kuri papa na mama hari igihe ibyo byose birangira umuntu ahoza amaso kuri Kristo niwe banze ryo kwizera ibintu byose bishobora gusenyuka ariko umugambi w'Imana nta gusenyuka amen kandi urukundo Imana idukunda rwuzuye byose fatiro zirasenyuka ndabizi nange zigeze kunsenyukiraho zirasenyuka penda byibuka fatiro zirasenywa umuntu agakubita apfaga kubita runguno hari igihe fatiro zari zasenyutse ntago nzabyibagirwa njye ahantu imasaka mu bukwe korari yacu yagiye kuririmba yo ndagenda icyo gihe nari maze iminsi mfite inzara ntarya ndwaye n'igifu bampa fanta ya citron nkimara kuyinywa igifu kikaraga numva nsohoka hanze gakene nambaye n'imikenyero ya korari ndangije ndagenda negera igiti kiraho ngaho ku nzira ndagihobera ndakibwira nti wagitiwe ndabizi neza ko nta muntu wagushyize hano n'Imana yahagushyize ntibirashoboka ko njye Imana itakinyumva ako nyemerera ngo utume ku Mana genda umbwirire Imana ngo wamabaruka mugaburira ukamurinda inzara imfatiro zarasenyutse ntume igiti ku Mana nyuma y'iminsi ine umuntu wari uturimo amafaranga yatwishyuye 125,000 ngira ngo iyo imfatiro zisenywe umuntu agira ngo Imana yagiye ndabizi neza ko igiti kidafite agaciro imbere y'Imana akundura yego nukuri ariko nyine uburyo bwose umwana yatakamo yatakamo ubugoryi yataka neza Imana ni umubyeyi ibasha kumva umwana wese mu ijwi ari kuvugiramo kuri Uwiteka yaravuze ati uko Mutesi arabona nkunda igite kumurusha igite rero ubwo niba cyarantumikiye simbizi niba aricyo cyatumitse ariko imfatiro zirasenywa jowe imfatiro zirasenywa cyane ukajya ureba Imana ukayireba hano ukayibura rimwe na rimwe dukunda twe turebera Imana mu byo yakoze ukundo rw'Imana ni imirimo Imana igenda ikora rero iyo uri kurebera Imana mu byo yakoze iyo bya bindi bitagihari imfatiro ziba zasenywa ariko hari urufatiro rw'Imana kugeza n'iyi saha rwacyahagaze kandi rwanditseho ngo Uwiteka azabe uko byagenda kose zindi zose zasenyuka ariko urwo ngurwo ni itangazo rivuga ko n'ubu rugihagaze rero umukiranutsi nta kindi akora sibye guhanga amaso kuri Yesu no kugumana ibyiringiro ugakomeza Imana nubwo waba utayireba Wow, ngira ngo ni ibintu byiza cyane murabyumva. Ibibazo byishimo ngenda mbaza abari byo abantu
bantumye kare abantu banje basigaye bambera beza bakamibazo bakananyadresa uwo nzabibaza ubu byose byari bikurindiriye agira ka kunsa eh no wabwire ko cyo gusuka ha makara cyana ni cyo cyo eh cyo koze ariko wagerageje umbwira inyungu ziri mu kugirira neza wakugiriye nabi burya ngira ngo umwana w'ubwenge yumvira mu rusaku hari harimo igisubizo kiwe ubundi ntabwo amakara bavuga ari ayo muriro bazana ngo bagire ahubwo ni ugukorera umuntu ibintu bituma umutima w'umushinja byo wese uko nta gisubiza ariko nk'umwigisha ntabwo nshaka kwigisha abantu gukora neza bashaka kurunda abandi amakara nicyo ntashatse ubundi kandi abantu barafata barafata cyane ikiza nuko naba mbiretse cyokora ari nko mu gikari mu nyisho z'abana bo mu rugo nshobora kubyigisha ariko gutya mba ndi kuganira n'isi ntabwo napfa kubyigisha ibyo ngibyo atari cyo cyanzinduye nabanza nkabitegura kugira ngo umuntu wese mu rwego rwe azagira uko abyakira ariko mise bikubitira wahangaha hari uwavuga ati ntacyo ndabarundaho amakara bose yaka bazashya ndakomeza mbagire neza ariko azabatwika ntabwo ari cyo nyine ngendereye ariko rimwe uzambwire ngitegure nk'icyigisho nkigisha yego pastor wadutsweho n'inkuru y'igihuha umuntu akajya nko mu itangazamakuru akavuga pastor Mutesi bimeze gutya byagenze gutya cyangwa byagenze gutya ukayumva wakora iki watuza wakwisobanura watuka abantu wakora iki hagataho ngaho ubwo nimbi kubaza gutyo ndaba nshaka inama yawe uhereza abantu bagenda bahura n'intambara kuri social media zitandukanye zishobora kuba ari intambara zije gutyo zifite isomo Imana ishaka kubigishiriza muri zo bishobora kuba bifite ibyo bavuga byaru ari ukuri kuko umuntu n'urugero nibindi buryo butandukanye hari fagiteri nyinshi zishobora gutuma umuntu yadukwaho no kuvugwaho ikintu runaka bikubaye wakora iki nuvuga icyo wakora ni inama uraba uri kumpera abandi bantu babavuga butumwa bagenzi bawe bakurikiye iki kiganiro Joy urakoze mbere yo gusubiza abantu bose ntabwo ari njyewe abantu bose ntabwo ari Mutesi yego nanjye naho ni nabwo uburyo nakoramo ibintu rimwe na rimwe arije ntabikora mu buryo buri bibiri ubwo rero kereka nimbivuga nkanjye uburyo jyewe nabikora yego muri karakteri zanjye ntabwo njya nisobanura ahubwo igihe kinini nereka abantu ko ibyo abantu bamvuga nabikora nabikora ndo umuntu busa n'ikibamvuga ntakora jo umuntu wese uri mwisi wambaye inyama n'amaraso umuntu wese uri mwisi nta kintu kibi kiba hatakora nta n'ikintu cyiza kiba hatakora busa n'igikiyo shobora kumvuga ntakora yababa ishitani yampanzeho nta kintu na kimwe ntakora icyambere ngiye sinjya nisobanura nkunda kuvuga ngo ibihe bisobanura amagambo 10 navuze naravuze ngo nusanga abantu 9 bakuvuga ugatangira kwisobanura uzabaye wa 10 mu kwivuga burya gituza ibihe nibyo bisobanura kuri please wisobanura please utanga amakuru atarazwe yego ugatangira kuvuga amakuru atarazwe ukavuga n'utundi dushya yewe rero ibintu byose mbihigiye cyo kora icyo nakora ni kimwe abankunda imitima yabo yasenyutse iki nkaza nababwe bajya baca mu gikari nkabwandi mumbabari ntago nkunda ntago nkunda nge ntago nkunda kwisobanura ntago nkunda kwisobanura kuko biragoye kwisobanura igihe utazi uwagusobanyije aho yanyuze agusobanya bishobora kurangira nawe wisobanyije neza noneho ukanisobanya neza wowe ugira ngo uri kwisobanura kandi burya biroroshye kurwana n'amagambo abantu bakuvuze ariko birakomeye kurwana nayo wivuze biba byiza ari ukutongera ibintu ku bindi byavuzwe ahubwo ugasaba Imana kugira ngo ishake uburyo yasibanganya ibyo bintu mu bantu kuko urisobanura se abantu aba nta muntu abantu uranisobanura noneho agahita bavuga ntimwumvishe uko bivuze ntimwumva rero ntitarabaye bagahita babishyiraho n'amahembe bakabiha n'iki bakabishyiraho n'umurizo bakabibatiza icyabakiza rero iyo igihuha kije gisenya umutima mu gihe kibi ntawe isobanura none se ubu kandi reka mbabwira hari n'ibinyoma bifite ibimenyetso nk'iby'ukuri ikinyoma gifite ikimenyetso burya ngo gishobora no kuruta ukuri kurimo akavuyo niko bavuga rero iyo ubona ibinyoma bijya kugira ibimenyetso uraceceka ukajya imbere y'Imana ukayibwira uti ni wowe uzi ukuri kw'ibi bintu hagarara harengeye
Yari nigeze mpura n'ikinyoma kandi gifite ikimenyetso. Yesu. Rowe neza kimfata. Kandi nkabona ninje guhangana nsobanura ukuri. Ndasenya ibintu byinshi. Nge imbere y'Imana ndayibwira nti ni wowe uzi ukuri kwibi bintu. Hagarara harengeye. Ugende usobanure hari ahantu. Uvuga ukuri nk'Imana. Abari wo kundenganura no kundengera kandi uwiteka agiye arandengera neza neza kinyoma gifite ikimenyetso ntabwo wapfa kukikuraho ahubwo ushobora kwangiza ibintu byinshi cyane uratuza ugashyira ibiti mu matwi abaguhamagara no kugira ngo byacitse ukabihora ukavuga uti mu ijuru hari ababidoda nta kibazo ubundi ugatuza Imana niyo yo umva jowe Imana nishyira ukuri ahagaragara. Ikinyoma kiriruka ariko ntigisiga ukuri. Ikinyoma gikomerwa amashyi kigira abafana. Umva ndakubwiye ngo ikinyoma kiba gifite ama escort kigira protocole urumva. Abavuga ibyo uko babibonye kiba gifite abafana benshi ariko umva nkubwiye. Ntago gisiga ukuri. Uko byagenda kose nta gyewe Mutesi uri imbere yanyu. Nta kinyoma niki na kimwe kera kirabura. Umuntu yamvuga ngo nze kwisobanura hangaha. Kuko nzi neza ko ukuri kirirukanka ariko iyo kigeze ku mupaka ukuri niko gusaka uko byagenda kose iyo kigeze ku mupaka hasa kukuri buri uko byagenda kose kinyoma se kimara umunsi ariko ntikimara umwaka ibi birevuga ngo kivuzwe cy'ukuri kiraramba ariko ijambo ribeshya arishira vuba uko byagenda kose kinyoma ntikiramba kigira umuriro umeze nk'ubipapuro kiraka cyane isi yose ikamenya ko byatse ariko bita bizima narya umuyaga ukazabitwara iyo bibaye byiza uricecekera Aha ngira ngo naho ngaho kuri icyo kibazo dusoreje iki kiganiro tuzagaruka nibindi ariko mbere wenda yo kugana ku musozo niki wumva wabwira abakunzi b'Imana abakunzi b'iyo kamana TV ndetse n'abakunzi bawe bagukurikira ubundi tukaza udusengera tukagana ku musozo abakunzi b'Imana b'iyo kamana bamutese n'ijambo ry'Imana mfite ijambo apana wenda ngo gusoma muri bibiliya ariko mfite amagambo ndi kubwira abantu muri no minsi yego mfite amagambo ndi kubwira abantu muri no minsi abantu bakunde kandi banakore urukundo rufite imirimo ndi kwigisha abantu gukora urukundo ndetse no gukora yego nta kindi ndagira ngo mbabwire ngo iyo cyose utaramenya ko uri umuntu w'abantu uzatekereza ibintu byo hafi yawe cyane ariko nusobanukirwa ko uri ku isi kubera abandi bantu uzaguka mu bitekerezo utangire gutekerereza abantu ntabwo ushobora gukorera abantu utabakunda kuko abantu baragoye mpereye kuri wowe nushaka kumenya ko abantu bagoye uzihereho kuko nushaka no kuvuga abantu neza niyo mpamvu urya ntajya nkunda kuvuga abantu ngo nzamfate mikoro mvuga abantu umuntu wa mbere nzi ku isi ni njyewe ubwo ngiye kuvuga navuga Mutesi rero abantu baragoye kimenyimenye inshingiye kuri wowe cyangwa kuri njyewe bisaba urukundo kurukundo nirwo rufite kwihangana urukundo nirwo rufite kwizera urukundo nirwo rufite kubabarira ibyaha byinshi gutwikira ibyaha byinshi niba wumva ko uri umuntu w'abantu usaba Imana urukundo ubundi mureke dukorera abantu mureke dutekerereza abantu mishinga yose ishingiye ku bantu rero Imana iguha umugisha mu bantu harimo ibintu byawe kandi ugomba kuzava ku isi wabibakuyemo Imana iguha ubwenge bwo kugera mu bantu ukavanamo ibintu byawe ikindi Imana ikurinde gutakaza abantu iyo utakaje umuntu utakaje ikintu ndabikubwiye igihe cyose uzatakaza umuntu uzaba utakaje ikintu biba byiza rero ko Imana yaduha ubwenge bwo kubana n'abantu ababi abeza abatunaniza abatuvuna abadukunda abatadukunda batubeshya kuko impamvu ntashaka kutakaza abantu umuntu mwiza uyu munsi ejo ashobora kuba mubi n'umubi uyu munsi ejo yaba mwiza uri gukora ikibi ejo yakora icyiza ntago rero gutakaza abantu ari byiza kuko iyo utakaje umuntu utakaje ikintu Imana iduhe imbaraga zo kubana n'abantu iduhe ubwenge bwo kubana n'abantu Imana iduhe kwihanganira abantu nyihanganira nanjye nkwihanganire ubundi dukomezanye urugendo tugera aho Imana ishaka ko tugera ndabashimiye cyane rero Imana ibaha umugisha munasura cano yagira neza ngira neza TV basha yaringa basubscribinga banabonaho nimero zawe za telefone ushaka nimero za Pastor Mutesi cyo koze turi buze no kuzandika wenda kuri iki kiganiro hejuru ariko uzishaka azikora kuri chaine ya gira neza TV ariko hari nk'abatazi kubireba wenda ni 078 31 86 88 kubari hanze bashyiraho guteranya
2025 bagakomeza sibyo murakoze cyane reka tugushimire cyane kuba mwaduhaye umwanya wanyu maze mukatuganiriza imana ibashyigikire mu murimo wayo muyikorera ibahembere ibyo mumaze kuyikorera izana bahembere n'ibindi muzakora kandi ni mutagwisari ntabwo muzabura gusarura muri iminsi ndi gusoza ibiganiro mbwira abantu ngo icyampa buri muntu wese agasobanukirwa ibijyanye n'umuhamagaro we destiny yiwe kuko iyo urwaniye mu muhamagaro w'abandi uravunika uraruha unangiza ibintu byinshi cyane ariko iyo uri gukora icyo wahamagariwe ugikora neza cyane imana irakuyobora ikakubera umujyanama kubera yuko muba mufitanye amasezerano n'imikoranire yuko uri umukozi wacyo ni kino numva nange nasozerezaho icyo kiganiro imana ibaho umugisha cyane uvunikaho udakenewe kongere neza uvunikaho udakenewe hari igihe ibyo ukora bari byo ariko ubikorera atari we cyangwa bo bikorera atari we hari n'igihe ibyo ukora bari byo ariko aho ubikorera atari we hari n'igihe ibyo ukora bari byo ariko igihe ubikoreye atari cyo ibyo byose babyita kuvunika aho udakenewe biba byiza imana iguhaye kuvunika ariko ukavunikira ukeneweho nabukenewemo ukavunikira ahantu ukenewe ukavunikira no mu gihe ukenewemo ibyo byose iyo bitabaye upfa wicuza uvuga ngo iyo mbimenya iyo mpamenya iyo mbese kandi kwicuza birarya imana ikurinda ubuzima burimo kwicuza uyobore ku musozi wawe no mu bantu bawe no mu gihe cyawe n'ahantu hawe Pastor musoze rero mu nisengesho kugira ngo aya magambo tuvuze izinyigisho dutanze imana izerekeshe umwuka wayo zigende zikora icyo ijambo ry'imana rishaka mu mitima y'ababyumva nsoza nyine ni kwakundi njya mbabwira nanjye mere nka jobere ngo ni kwakundi njya mbabwira ni nyine amagambo menshi ntaburamo ibicumuro n'igihe ataburamo n'ubugoryi n'ubupfapfa n'ubucucu ubwo ubona nyine biba byambonetseho ajya mbabarira kandi mukomeze kunkunda munyihanganira ndabizi neza ko nkundwa n'abanyembaraga kuko umunyantege nyewe ntago yankunda igihe cyose ngaragaza ko ntari mwiza abanyembaraga mukomeze kugumana nanjye so ikindi wenda navuga ikindi navuga nuko mbakunda yego bankunda ndabakunda n'abatankunda ndabakunda amen data mu izina rya Yesu turagushimiye ku bw'iki kiganiro Yesu imbaraga zawe zikomeze kubana natwe gifasha imitima y'abantu hari impamvu ituma tuvuga nk'ibi iyo wemeye ko tubivuga ngenda mbona rimwe na rimwe feedback yabyo komeze guha umugisha buri muntu wese mu izina rya Yesu Kristo Amen. Amen.